Music Fabric. Zic cum erai tip? E? Music Fabric. Eu cum uim. E, el îi face buimana, era eu da muzi. So, voi arăna anu bătă, ați nariho. Nu vă sângă gavose. Imara de hoza corea gariho. Ba nu tun garone baza ca curicod din jerova anu. Nara isu din jerova. Mumri mi-am bicienda nu manani. Ba bun jebu fungura. Indi eri era dior guand. Yari yo kwa baraka reka twaze twakirira ki Ah mu ngiye kumuntu kaza mu kiganiro Alex wapi urumva narindi muri ubumuntu art festival agarara hano hamwe itabitanu iza bwetse gatamera kana ngiye aho agarara uduhe internet nziza ngo tayari ubu muramfite ntimumfite akazi kara Hanjye bose ko yambwira ati ko mbona hari akandi kavutse. Ariko cyiza cy'abantu bikorera. Nari ngiye kubwira ngo Alex afite umuhungu z'ubwenge shaho. Afite umuhungu z'ubwenge. Ngo imyaka yo gufata ngo perime. Lucky, ikaze twagatanye ikiganiro mu kanya twari tumeze nk'abantu twabanje guhera ku mateka ya showbiz. Mu kanya turajya kuri showbiz y'ubu ngubu. Cyangwa hari ibintu byinshi turi bugarukeho tujya tubona na byose birimo biraturuka mu kunsinzi ya Perezida Paul Kagame icyo tumwifuzaho muri ino myaka itanu igiye kuza ndetse n'icyo bisobanuye uyu munsi ngira ngo wabonye ejo bundi saga inahari wenda maraza turaza no kwigarukaho ya Knowless gutumirwa na n'inshuti ze ba hariya mu Kinyarwanda kiza bavuga gute bakagabirwa wabonye uburyo byateje isaga muri showbiz ngira nabyo turabigarukaho ndetse n'ibindi muri showbiz hari amasaga menshi so ibyo byose nibyo nshaka tuze kugarukaho ariko mu buryo buganisha ku cyo twifuza mu myaka itanu kuri Excellence Paul Kagame ibyo turaza kubigarukaho twari twashuri inyoro mu mateka twari turimo kugaruka kuri showbiz gato ya mbere ya jenoside tuvuga ko nk'aho itari iriho Alex Muyoboke nari muciye mu ijambo yari arimo aratubwira ku bijyanye n'amastudio ariyo ya Music Fabric ya Uwimana yabaga ku Muhima uje neza ageze arimo aravuga ati hari na studio noneho yabaga kwa Barake ariko byumvikane neza ko na mama we yari yaragutekereje wari waravutse ariko utazi ijya mbere indi studio yari iriho ngira ngo yari ya Radio Rwanda wasanga ariho warikodingira amalubumu yabo indirimbo zabo surumva rero ko yari ikiri hasi cyane kugira ngo rikodinge wasangaga hari bitwara umwanya munini cyane ku bahanzi bari na bake ariko nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi amastudio yaravutse turaza kuvuga ku muziki tujya no muri creative industry n'amafilimi n'ahandi ariko kugira ngo bize neza tubivuge neza reka tubihere kuri manda ya nyakubahwa perezida wa repubulika ya mbere ya 2003 tuze kugera na 2017 ngende mukuru muri mwe ndibaza ko mutoye gatatu adutoye kane ane 2013 2014 2024 hose nari mpari nagutoye 2024 eh 2024 utoye kabiri gusa 2024 ubwo hari ariko myaka gutora raka 2010 ariko ushaka kwigira umwana kuba inshingano warazishyize bitarasobanurwa n'ibyo wari ushinzwe ntabwo bivuga ko utaruhaye gene 35 nanjye 2003 simbyibuka neza gutora wowe nari mbyemerewe ariko simbyibuka niba naratoye ariko icyo nibuka shaka yari umwe mu matora aryoshye yabayeho mu Rwanda twirukanka inyuma za Bad Boys na za Good Guys arizo zibyina ahantu hose reka ndugusobanure nakubwiye ko narimo ninjye wari usimurari muri campus ko nari muri campus mu mwaka wa mbere so ibutari 2003
ni na gatatu wari ufite inshingano mu matora ya njye wari simari muri campus ibutare ku banyeshuri bari bahari ubuse Alex yaba afite imyaka ingahe ni gatatu yari afite inshingano mu matora wari ushinzwe gakunde muriro aha ko muri campus gakunde muriro muri campus njye wari ufite Nayivuze nti dumba kuko biri gatatu yari batahutse ko nkeka ko ari mu bantu batahutse nyuma. Niba barabara bashobora kuba n'indera nko mu wa mbere cyangwa mu cyaro umutatu. Ariko araza kuza tubwiye nayo icyo bisobanuye. Turaza kuza kumusaba. Rero nakubwiraga abantu batatu cyo gihe. 2023 abantu bari bahari nababashije gukora indirimbo zakorerwa mu bugani bakoraga ibugani nk'aba DJ. Uje Junior wari ufite indirimbo gatora tora Kagame murayibuka. Imwe mu ifoto ndimwe mu ndirimbo z'ibihe byose z'amatora nayo uramusore rero umugande yarafite umubyeyi mwigira ngo hari umunyarwanda birimo nitwa Grace na Kimero muri rimbyo y'Ubugande so nabandi bari baraho ngaho bake bake n'amagroup yabyinaga so twiyo tubigeze 2010 abahanzi bari maze gusohoka 2010 ndumva narifite umushingano abahanzi bakoze muri campaign yewe na David Bayingana naho na Rebecca Karabaranga Jean Pierre ubu na ambassador Kigali PS muri ministeri ya sport n'umuco so abanzi rero baramaze kugaragara urumva abato mu bari bahari bakinjye musi bari bahari barufa rwirangira batwitsenge senderi bara ba so abahanzi b'icyo gihe bari bamaze kugaragara banahari ngira buhari agafata umujye mubona ko abahanzi bari hamwe na His Excellency batwitsenge na batumwe nabandi icyo gihe nibwo wabona ko showbiz noneho yamaze gushyuha ndetse n'umukandida abantu babona yuko tutagikeneye kujya kugira ngo byo gushaka abahanzi b'abanyamahanga cyangwa abandi bashobora kuza kudufasha muri campaign 2017 ho ngira ko byari bimeze murabyibuka na za tekinike Kagame zari zihari rero showbiz aho ngaho niho yatangiye kugenda isa nkaho ubona yuko byaba binarangiye ngira ngo murabyibuka turangije 2010 abahanzi nubwo abandi disappointize bagiye guhura abakoze kampanye twaje guhura na excellence bamushyira t-shirt y'amavubi so bamwe bemera kujya mu gikombe cy'isi muri Mexico basendere ngira ngo baragiye sendere si diwagirwa uko yatwitse yaragiye na makunikoshwa araki uri mu kastori sa jonyo ba 2010 avuye muri Mexico Ni ngo usari ya Erika Sende na diplomate. International byavuye na byo byaje ngo ngo yanyuze ngo kuri CNN. Hola, ari story dubaza ari diplomate, bayitera gase z'umuntu wagiye guhidutera. Bavuga uburyo ngo bari bari muri hoteli. No, since kuri bo bashetse nkuko diplomate yayivugaga ni diplomate ra ne sinzi umuntu wayitubwiraga noneho zisende rumba ari muri Mexico ari muri mu cyumba cya hoteli noneho diplomate afata umwanzuro wo kumukanga diplomate aza yivugisha igispanish akubise ngo kuri ibya dana pa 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 la policia mexicana la policia mexicana murara esta yiruka n'abasendera gatugara habuka bya ari baratitira ngo no ngo mirwanda no la police ya mexicana out la police yaraseka yara ngo ende se barasanga ngo ni cha diplomat kirimo kugaranga arutuno domba yavuze utambibona ko ari byabindi yavuze ko yari ahari ashobora kuba yari ari mu Rwanda buri umuntu ukubwira ko urufu family akanakubwira na taxi ya Tupac yakoraga Nyabugogo ikazi Nyamirambo cya Domba banza cyari cyaraje Domba ariko ari dokumenta biragoye kumwizera ariko reka tangire mwizereho oya byo nayo akarekereke oya
ariko Alex aramuzi. Wibuka ko Dumba Sinewanu yayihere hano mu Rwanda. Reba imyaka afite imarizo Sinewanu hano. Yarahari urumva nduma yarabaje kwiga nko mu Mutara hari mu cyari yo ngiyo aza kuza kwiga Pred Ndera. Cyakoze amahane n'amanyamagira n'aya Pred. Abantu ba Pred barisa bameze nk'abantu bikabwa. Reka ndaza kumugerageza ndebe ko yaza kuzana akadufasha kuko ari mu bantu uyu munsi nibaza ko basobanukiwe na showbiz uyu munsi ndetse yanatubwira nawe ibyo batekereza kuri ino myaka itari igiye kuza niba umukundira bwo araza hanyuma imwe namwe mu mateka Lucky wowe winjiye muri showbiz y'u Rwanda ryari sha mwana nje ninjiye muri showbiz y'u Rwanda thank you kubitabira ubutumire bwanjye nari mvuyeho mbonye akantu kayika gapapinga karimo karambwira ngo ari sudara gushaka si urubanze mpora gushaka urabizi warugiye nari yabijema kubera ngire ngo umi mihana ni mu surveya erega ni ngiye mu rokore defense wa hano oya ya ndumba arahasenguka rwose ari ibivugwa bazakagwa ako kazi ndiro ko defense kabisa mba ni mu ndareba nkavuga tano hahiye hari hameze gutya umutekano ni wose cyangwa hano barabamereye nabi umutekano ni wose ari urwego rwo mu Rwanda barwitaga ni NC muri perereza barwitabya gute ubwaho mu Rwanda ni nuko koko ukagira ngo nibyo reba ko nabayambitse ikigofero ngo ugire ngo agiye hanze kuko uyu ni ubu ngubu njyana njyewe afande wa hano urayo ngofero turebe hano ni iki cyahabereye Dumba, turimo turaganira kuri showbiz, sinzi niba ufite akanya gahagije twagumanaho gatoya kugira ngo ibitekerezo bya nawe biduhe. Ndahari gusa mbaze kamaze nsuhuze bagenzi banjye Alex Muyoboke mukuru wanjye Alex Muyoboke yaranze ariko Alex Muyoboke narambwiye ngo ni mukuru wanjye ariko ngo Dumba ngo ndamuruta. Oya. Narakubwiye ngo nta murumuna w'umusaza nawe uri umusaza umbwiye ngo ndi umusaza. Nibyo sinada ngo kantu ujye ukambwira kandi ngiye ndi muto muri mwese umuntu hano wabivuga nkabyemera ndi Lucky abandi mwese muri barumuna banjye bunamwe muri abasaza oya ntubwire ko urakakuze bigeze aho oya Lucky ni mutoya njye ni transfer reka twinjiremo no mu kiganiro tuba tuciramo tuganiye ko showbiz ni gutya ibikwiye kuba ikorwa showbiz ntabwo ari ibintu ntabwo ari intambara ntabwo ari ugutuka ntabwo ari intambara habe na gato Lucky nawe mubajije ikibazo yinjiye muri showbiz ryari kugira ngo atubwire uko yayinjiyemo asanga imizi winjiyemo nko mu wuhe mwaka Lucky njye ninjiyemo 2009 se buriya 2009 ku isango wari uje nk'umunyamakuru ariko nkuza uririmba wiga i Burundi njye ariko buriya nabanje gukora kuri RPA uyu mucamanza yakoze no mu gihugu cy'abaturanyi yanakoze muri RPA radio publique africaine buriya niyo radio ya mbere ninjiyemo bwa mbere noneho ninjiyemo ngiye kubabaza ngo ndashaka akazi urumva nari nagiye kwiga ibintu bya translation na interpretation nyirangiza ishuri muzehe ntabwo yashatse ko nicara mu rugo yarambwiye ati umurezi na yicara mu rugo araza gukora amabara atunda abizi arambwiye ati tujya kwiga ita ngenda eba na diplome zitarasohoka aravuga ati naribi ntacyo genda eba na ndagenda urumva none se ngeze i Burundi niga interpretation and translation ariko nyuma yaho uhita njya kwiga journalism Ugande mbere yuko njya kwiga i Bugande rero wazi kabazo k'amasiko utararenga aho ngaho wabanje Bugande wabanje i Burundi 2007 nabanje i Burundi 2007 Ngozi njye nari mfite indirimbo dancehall za dance ukagira ngo ni na dancehall za fake za dance
ariko nyine kabe ariko muze hakabyanga ndumva ase rakinara kabyanga mu ndirimbo zawe umeru umutipe ko mona yagupinze eh goko mana yanjye jewe mumera kitwe mumera ka Alex Sharik nawe nigeze muha ariko narabitinye urumva Nzasanga na dubwera ndimwe nari gusanga abantu tubana muri showbiz muri ya myaka yo hambere na internet bari bararirimbye abahanzi mu Rwanda bajyaga bakritika ngo abanyamakuru ngo nibakire indirimbo zacu ngo kuko ari abahanzi ngo kuko bagiye gute naseka nyine nkabihore ahubwo ese wowe umva umunyamakuru mwiza wa showbiz atari umuntu ufite background y'ibyo bintu umukoca mwiza w'umupira w'amaguru n'umuntu wakinnye umupira w'amaguru umudokteri mwiza n'umuntu wakuze akunda medicine uzane abaloya hano muri Amerika utakumwoka mu muryango w'abaloya kugira ngo bazakwizere baguha akazi biragoye so n'umunyamakuru mwiza rero n'umuntu wabibaye muntu wabaye umukinnyi wa filimi n'uwabaye umuhanzi niyo mpamvu nka 90% by'abanyamakuru beza twagize ba showbiz mu Rwanda bafite aho bahuriye n'ubuhanzi hari ikibazo nagira ngo mbaza rake twikomereze none se rake wagiye bukana ujya kwigayo hehe Uganda nagiye witwa foto kahunga bunyonyi itoro mu batoro akosha nta batoro nta banyarwanda ni bamwe bose ni baki ara mutoro abanyarwanda baki ndumva kuri showbiz ko yari imeze muri cyo giye uyizamo no showbiz cyo giye kuno yari imeze yari nge navuga ko yari zingiye kuri new talents ariko noneho no mu buryo bushyashya cyangwa se no mu buryo yagombaga gukorwa kubera ko ubwo ndi kukubwira ngendeye kuri Salus nkagendera ku isango nkagendera ndetse no kuri contact icyo gihe zabaga zifite uburyo ziri gukoramo ibintu byazo so buri wese yumvaga yakora entertainment na flash so ya na flash buri wese yumvaga yakora entertainment ariko ugasanga uburyo iri gukorwamo biragusaba imbaraga za danje kubera ko hari harimo urugero Aristide turi kumwe wari urimo Sandrine Sheja Mike Karangwa Claude Kabengera hari harimo abantu benshi byatari so ugasanga kuri contact harimo hari ubwo hariyo ba Bakti ubwo habanjeho ba Jike Hunter hari hariyo ba Keri injyana za contact hari hariyo ba Murenzi urumva habaga nyine ukabona nyine ibintu birakorwa ariko bikorwa mu buryo nyine bwiza ariko bushyashya ariko abantu batarumva nyuma yaha abantu baza gutangira kubona ko bya bintu birakumva niho twagiye tubona nyine ibiganiro bitandukanye byagiye ubundi twabaga dufite wenda isango na muzika ariko ugasanga wenda nta kindi kiganiro cyatari byari kimwe cya kimiziki wasangaga hahita hajyaho ibintu bya sport n'amakuru wenda iyindi miziki cyangwa iyindi entertainment bagara WhatsApp ikazaza muri Sunday night so urumva byabaga nyine ari uburyo navuga ngo ni entertainment yenda nabyibuka icyo gihe ngewe natangiye ndo mu stagere babiza ariko ndarabizi nza kuri mikoro nigeze umuntu wa danje kubera no kuvuga mvuye ni Burundi ni Biswahili na Uganda numva ibiganiro byinshi nanivugisha ibintu ngo bya yep hari se ndarambira ati wa mwana we tangiye kwivugisha ibintu bya yep watuje ukavuga ibintu wanditse wasomye urumva so nyuma yaho tujya muri Sunday night nkajya mvuga amakuru ya East Africa eba naricyo kintu banshinze cyonyine urumva abagaba harimo ibintu byinshi abagaba harimo filime ya Rondo Mujama wayikoraga so nge nkafata entertainment nyine yo muri East Africa so naho ngaho ibintu byatangira ariko ntekereza ko kiriya gihe iriya movement niyo yatumye ibintu wenda abantu babona ko bishoboka ikiganiro kirahari cy'umuziki cyonyine kivuga ku bahanzi cyangwa se kuri entertainment ugasanga nyine n'umuyobozi wa radio cyangwa n'umuyobozi nyine w'ikigukorera atangiye kubyumva nyuma yaho tujya kuri City Radio aho nari ndi kumwe na Simi na ndi kumwe na DG55 bakoraga icyitwa Gari ya Moshi nyuma yaho nagize amahirwe nyine yo kujya kuri Remigo bimigurwa na Royo mva kuri Royo ninjira muri RBA mana ishimwe kabisa naho ngaho ariko nakeneye ko bimeze neza Raki RBA nari biryayo kabisa biryayo sare ubu Raki RBA baguhemba gahe cyangwa ngo bajye babivuga aho ariko bame amafaranga menshi ndi kuri call bro ba mani bamemba amafaranga menshi kabisa amafaranga menshi
Akuru umunyarwanda yembwa amafaranga menshi ariko icyo mbonye cyo nuko itangazamakuru mu Rwanda ni kimwe mu bice bigize showbiz cyatangazamo amafaranga. Njyewe nakoze kuri radio ngo hari muri 2000 navuye mu Rwanda muri 2012 uguze amafaranga nahembwaga ibihumbi 200 by'amanyarwanda ariko ayo ni menshi ayo si menshi umeze neza gute umba nahita nguku ibihumbi magana abiri by'amanyarwanda nkodesha inzu y'ibihumbi 250 ayo mafaranga ni menshi wivuga iby'ubuyamusi ibyo ni ubuzi nakoraga ku ruhande n'ibindi byamaga amafaranga ibyo ni ku ruhande ariko bezi y'umuntu ni saleri reka abona nanjye ibyo mbivugaho kubera ko ibyo byose byaje ntari mbireba mu gihe igihugu cyiyubakaga ngo hari igihe yigeze umuyobozi umwe yigeze kutubwira ati twakoreraga leta bakaduhemba agafuko k'umuceri ibyo bihe byose rero uko tugenda igihugu cyubaka niko ibintu bigenda bihinduka niba none ahangaha mwari maganagana uribuke neza ko ari n'abakoreraga ubuntu babikora kubera ko babikunze n'amatike ugasanga ni ayabo ariko none ahangaha urabona ko competition yaremereye cyane umunyamakuru mwiza radiyo yishoboye iramutwara egure nafu rake ajya kujya kuri arabiye umwe mu bayobozi yarambajije ntazi ibyo ari byo mbaza nyabwo rake twize kubiganiraho ngira ko umubona mutemu ndamubwira ni wo muntu muri creative nesu wa showbiz ushobora guhindura televiziyo yanyu mwagize iy'ubuhinzi n'ubworozi na politiki kuko televiziyo rwanda nyine ngo najyaga nyireba habaga amakuru ye narebaga igihe cy'amakuru ndetse mu gihe cya ba radiyo mutoni bigapu kuri radiyo mutoni kuri umurerwa Everine bari mu bantu nabo baduhaye entertainment nakundaga amadokimenteri witwaga Jean Pierre wa none sinzi nimba mumuzi n'undi bitaga Mabasi Viani kera yes dumba showbiz wowe watangiye kuba interesi ya showbiz nko mu wihe mwaka ubu turashaka kubanza turebe uko twagiye twinjiramo uko byari bimeze icyo gihe ufite njyewe iyo mbonye ubona ko ari ibintu bindimo ni ibintu bindimo wavuye muri bad boys natangiriye muri kuru famire wari muri kuru famire ubu ni taxi yitwaga yari yanditseho tuka yari iyacu Sudi, ata wari Sudi, ata wari muri kuru famire uribuka mva Sudi reka maze ko bimubwire ataza kumbeshya ko nakabaye nari muna kuko nibo bantu bari abasirimu bari bafite amafaranga yayoborwa n'umuntu witwa Mushyoma Joseph Bubu wo muri EAP East Africa EAP boss wawe yes mana abantu bari bafite amafaranga bari abantu bo mu kiyobozi nkuko tujya tuvuga ngo bahari bakasanova bameze neza barabazi biba
Rafi Casanova ari muri ari muri Good Guys, right? Oya kufamil. Boom. Oya. Uratse uratse ngo yabireme kimwe kimwe tajya muri Bad Boys. Ari muri Bad Boys yose n'abona abantu. Kimwe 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 muri ku family njya muri Bad Boys. Sasa muri Bad Boys ari muri kamwe ya kubi no twaguze ibintu bitanu tumuzana muri. Sasa sikuri muri ngubwira. Waretse akatugabo babyinaye. Kamatari na abantu babizi babagamo bakuru be ba Spike babagamo ba Natasha na abantu murenzi yabanye na urumva nago wabeshya bro murenzi tunagusuze cyane numwe no mu bantu nabo bazi showbiz cyane muri cyo gihe hanyuma ndumba mbwira wasanga utangiye kuba interese y'ibintu bihuye n'imyidagaduro mu Rwanda muwe mwaka nge ndavuye mu Rwanda ni njya muri Canada muri 2005 2005 kuvuga ko nari navuye Nyagatare ninjira ariko nari nakoze Tronco Mendi Indera so which is 2003 so Indera muri icyo gihe twabaga turi yari yaratwikaga cyane cyugo cy'Indera cyaratwikaga cyane na Academy of course Academy ariko Academy twari turangije kuyikuraho the year before yumvikane neza ugutwika barimo baravuga bari birara ntagara kuvuga ko hari ibintu bidasanzwe bakoreraga igihugu cy'u Rwanda ariko nago byari kuri birara ahubwo wasangaga ibyo bigo bitandukanye mane byabaga biri navuga ngo bari birara mane ari n'abacuzi barabanyuzura n'abari bakubita abanyeshuri bashyashya wisha kubavugani reka kosa gatari kuri nago byavuga ngo bwa ruburara hari yabantu babasirimo batandukanye nabandi cyane indirimbo zigezweho ugasanga niba bazibyina kujya kuri boate mega secondaire ibyo bintu byahishaga cyo society nyarwanda kirya cyane exact abagenda bagenda mu turongo urumva ni nayo mpamvu banku ya pred baragatu no mwana agiye kwangirikira hano I Kigali reka tumutware Nyagatare kure warahashoboye Inyagatare nyine nari muri se Inyagatare ntago habaga yo science men urumva twakuraga sciences kandi nuza nakundaga science men nuga ko science men ko yari umuhanga nagendaga mu burara amaza nkapfuka mu bintu byo kuvuga ngo sinzi ngo vuga ngo history ngo cyangwa ngo biki ngo geography ibyo ni ibintu byanyoreraga cyane nyine siyanzimene wari umuhanga robiziramo ryari rero kuko shobizi ukuntu waje ubundi biteze igitambaro mu mutwe umwanya natumuye tubwire ibi bya shobizi ibyo ubuhanga mu ishuri ubwo biracyo mpanga ariko inaga urumva deja nakoraga ubwo nari kuba naratangiye kuririmba na ba The Ben n'abandi kubera bari ikiziguro icyo gihe nabo icyo gihe ba Tom Cruise babaga zaki Tom yari ikiziguro Ben yari igahini Tom yari ikiziguro ngiye muri iyo myaka nanjye nari Nyagatare kandi ibintu bakoraga nanjye nibyo nabaga nkora uko batangiye neza ariko bafite amajwi bazi no kwandika wowe wari ufite ibintu no kwandika ukuntu nandikuza amajwi mfite uzi ko ikintu cya mbere nakoze ngira mutanye nshyiramo za Logic Express ntangira kuba umu producer ni producer ngira indirimbo hanyuma zijya he hanyuma nkumva bitarimo biravamo ndumva se ntava nkumva bitarimo ariko impamvu bitari birimo biravamo urayizi se Imana bitarimo biravamo nuko ntabwo nari mfite producer umuntu unyereka neza ngiye nacuranga ibintu numva ko nta muntu wigeze unyereka ngo kanda hano kanda hariya nta muntu wambwiye ngo ririmba gutya ahogoza gutya ajya kuri mikoro gutya ni ibintu niguriye nkazajya nimagininga ngo ngira ngo muri studio bavuga gutya nka kuri ibyo mbona kuri televiziyo
ubwo 2023 muri aprede ibya byose wararebaga wabonaga ibintu by'imyidagaduro mu Rwanda bihagaze gute naho amazina wumvaga umuziki wabonaga gute sinema ibintu bifite aho na showbiz wabibona gute indirimbo nyarwanda yari igezeho icyo gihe yari wanyemera sinzoguhemukira ari indundu ariko ya nyemera yari urumva yari indundu ariko ivuga cyane mu Rwanda abarundi bari bagezweho icyo gihe Kidumu niwe yari arimo aravuga ibi mbese ibintu bimwe cya Kidumu niwe yavugaga ahantu hose Naruriro probably niwe yavugaga ahantu hose indirimbo zishobora kuba zari inyarwanda zari indirimbo z'Imana nizo twiyumviraga twega indirimbo z'Imana ambassadors ndibaza Rehobote n'amakuru ari muri ADPR atandukanye bakunagira amahitico ariko aho ngaho hari indirimbo yaje kwaduka ndi hafi kugenda iri muri indirimbo zari z'inyarwanda oremera oya dere bino munane bro wagize ni bino munane ahubwo 2023 na 4 hari umuntu waririmbaga ngo witwaga Victoire okunuruko hari umuntu waririmbye indirimbo yitwa Gaseke karapfundikiye yitwa Gaserimani Serimani ya Gaseke hariho umuntu witwa Mavenge Sud hariho umuntu witwa Makanyaga Abdul abantu indirimbo zari zigezweho zari za recordings by that time atari za kera so aba bahanzi bashyashya bose barafika ibande ntabwo bari bagakoze umuziki kuko batangiye gukora bibiri na kane na gatanu Remera yabaye hit ndi i Kigali Remera aho ni za bibiri na gatanu waza na gatandatu bibiri na gatanu yayikoranye yayikoze n'iyitwa ngo indaya murashaka iki icyo gihe indirimbo zari zigezweho ni Dorothea izo ni nimero zavugaga i Kigali cyane murumuna w'umusaza nawe bari umusaza kabisa hanyuma muri sinema muri iyo myaka yose toye kandi hariho kanyombya n'uyu wundi witwa gute Ben Rutabana thank you Ben Rutabana umuntu uvuze Ben Rutabana ariko Ben Rutabana yari nuwa even 99 njyango 97 98 Ben Rutabana uwo bita Gasankara kuko najya Arumana Rutabana yari muri 98 Rutabana so album ye imbaraga z'urukundo muri 98 ya ariko mbere yaho yararirimbaga yajya gukora atarakora imbaraga z'urukundo yarabastinze cyane ariko mbere yaho ya we na n'ubu bitaga Sankara sinzi ko mwibuka Sankara wakoraga indirimbo zo kwibuka Sankara bafite ukuntu bajyaga bakora udutaramo kuri regionali kuko najyagayo hamwe na ba Sambutu orchestre ingeri akiri kumwe na ba De Gaulle icyo gihe bakorerwaga Kenison Ramuzi bitaye ni Uganda yari wacurangaga piano wa dadi na ba Mukasa yari umubateri wamugana dushaje Abantu babaho yongeye nayirebeye inyuma nari ndi inyuma nayumvaga muri speaker nananiwe kwinjira icyo gihe ndena nubwo navaga mu rugo bro hari konseri yabaye mu Rwanda abantu batazi ikomeye y'amateka yabaye muri 1996 ishobora kuba ariyo Natty Dread was everywhere. Natty Dread na we raha. Wasaga ikintu wacyo ari mu bayiteguye. Oya. Arundi umuntu uturiye bamwita King Nzamba ngo twibagiye ngo
Bonarete Kamariza indirimbo ze ngicyo gihe icyo gihe cyane zaravuga ni konseri abantu muri showbiz batajya bagarukaho kandi shobora kuba ariyo konseri y'amateka yabaye mu Rwanda ari mpuzamahanga nyuma ya Jenoside sindirimba wumva muri 1996 famiya bo mu Rwanda Alexis bitubwira ko ntabwo nagira amahirwe yo kumenya byinshi ariko ndayibuka yabaye rakadube nuzwe yakoze konseri kabiri iya mbere yari rakadube no se rakadube yaje mu Rwanda muri 1993 cyane 97 yaje muri 1996 Nyamirambo kuko nawe ndayizi Nyamirambo na publicite ya wamutipe bamwita ya famiye ya Bob Marley umudamu we n'umugore we n'umwe mu bahungu be na Natty Dread baramushimira kuko niwe umuntu wagize uruhare kugira ngo baze buriya Murenzi ati njewe kwa Brenda Fassie nari nicaye imbere ewe data we konsere cyane Murenzi ura kwa Brenda Fassie yarari mu Murenzi Murenzi yarari mu Murenzi yari umushapu kuva kera ariko buri usuko Murenzi yafatiraga ya Nyamirambo ari umugaridiye muri 90 na kangahe Brenda Fassie muri 90 na kangahe Raki impamvu Murenzi yabonaga access wibuke neza Mudatsimburu Albert yari producer wabo bose yari mu bateguraga muri Mudatsimburu zikora zose afite akandigira muri kabya yabaga afite akabya yicaye imbere umuhungu amateka tuzayasubiramo abantu turaganira nibyo bitware kuko showbiz yari imeze mbere inzamba abuze atwibukije umuntu witwa Kamariza Kamariza yakoze album yitwa Humura Rwanda Humura Rwanda nziza urayibuka nigagirima muri tronco mu 1998 bakoze album nga cyane ya thank you album ya Kamariza muri 1999 ninabwo haje niriya album yindi album ya Mavenge Sud nabwo nibwo yasotse gakonika abakobwa nayo icyo gihe ndebuka indirimbo bitwa Umuraba hariya ni yandi nabitwa korari ya hano Kacyiru kandi bagiye nabicyo gihe bari bafite hit iteye ubwoba muri za 1999 hamwe na indi ndumba na Natty Dread ubyibuke na album ya Natty Dread icyo gihe album ya Natty Dread album ya Sambutu hanyuma na we muri za 1999 hamwe na iriya ndirimbo amarebe n'ime hari indirimbo y'imana bajyaga bashyiramo ngo yavugaga ngo ndeka wa mubiri we ndeka wa siwe aho muri za bibiri bayitaga mu radio sigahita ihaguruka kandi ari imana aho ngaho ariko muri za bibiri na gutyo kuko ndayibuka album ayisohora interview narayikurikiye kuri Radio Rwanda nimba ari Tijara wari wamwakiriye asohora album kuko gena nahuye nawe mu Biryogo yarazicuruzaga zite mu ntoki Alexis Dusabe ndumwa twahuye mu Biryogo muri farumasi njya mwibutsa iyo story ndamubona Alexis Dusabe yambaye trongo yuzuye ivumbi njya mbimwe ayo afatara ku ntoki yakurikiye kuri Radio Rwanda muri interview yari yakoze kuri Radio Rwanda aho niho muri za 2003 cyangwa na rimwe gutyo cyangwa na kabiri njye ndabyuka kuri ka secondaire nakundaga ibiganiro nyine by'imyidagaduro kuri Radio Rwanda nimba ari Tijara wari wamuhostinze nimba ari Marcel Rutagarama umwe muri abo ngabo turahura ndamubona namumenye nyine ko yari afite album ndakoze niwe Alexis Dusabe yo naramukurikiye yakajya katakakata muri inyuma gusa nta kindi kuri iyo konseri ya Cedric Marley ntabwo watubwiye udutereze nkeya bajya bamenya ibintu hari igihe bakora intonde hari igihe bavuga ibintu ukavuga abo bantu ibintu bavuga baba babizi ya Bob Marley y'umuryango we umugore w'abana be akantu katajya kamva mu mutwe aza kuri stage icyo gihe wari ubuze ngo nariteguye oya nari umufotografe ahantu runaka fulani sonarafotoraga rero ngewe so rero yaje akantu katamva mu mutwe
harya nyina bomba litwa litwa Sedera yitwa Rita baje bacanga n'umugore Rita Mare ni Rita so mama we no kuza kuri stage nyina bomba yaje kuri stage umwe umukazana amufashano n'umuhungu amufashano tugira ngo ntabasha kugenda ageze kuri stage umukazana amufashano n'umuhungu amufashano tugira ngo ntabasha kugenda ageze kuri ni magya kwigendera magi for your promotion uramwibuka for your promotion yeah ari n'abantu bagomba kuzirikana mu muziki w'u Rwanda Davis n'uko Davis abo ni bamwe mu bantu bari bayiteguye amafaranga arashyizwemo n'abitwa Rwanda Rwanda Tele ari Rwanda Tele right n'uba Rwanda Tele ashyira amafaranga se konseri bajye bayivuga kandi konseri yabaye nini cyane n'abaturanyi duturanye abagande ba Burundi baraza bayizamo nyuma ya genocide nibaza ko shobora kuba ariyo konseri mpuzamahanga ya mbere yabaye kuko nigagasize muri 1996 uhise unanyibutsa for your promotion abantu bumve uko bavuga bubu kera hari hariyo bitaga for your promotion nibaza ko yazanye na Brenda Fassi na Magi ndamwibuka Magi nigeze kujya kumusaba stage duhurira kuri UTC yanyakiraraganiza n'umukurikiye arisubye arafite groupe yitwaga Testama Testama ari kumusaba stage muri sinuka konseri ya Danje yari yateguye ari kumusaba stage nyine aranyumva ariko ntago nyine ikiraka naje kukibona ariko ari mu bantu nemeraga for your promotion yes reka kugira ngo iminota itaza kudufata tujye kuri showbiz uyu munsi Dumba uramwe mu bantu oye ndakumva Demo sinzi mwese ikibazo cya internet nimba ari njye ugize kikaba kubakozeho mwese Oi Salam Nainde shwafte Nainde shwafte ya hanu ndito Wa alaikum salam bro Ya So Dumba sindirimbo uri muri unyumva ndakumva nayimvuze ni reka twinjire kuri showbiz uyu munsi kunyanga iminota ndabona irimo irihuta itaza kudufata iyo gusoza ikiganiro tutarabiganiriye kaho icyatuzanye uyu munsi showbiz uyu munsi Dumba urayibona utihagaze ite kuri mu bantu nzi bu noneho bakaniye ubu showbiz cyonyine icyo nshobora kubona cya kitameze neza kitagenda neza abantu barimo bararekura mainstream media which is very bad sinzi ukuntu dushobora gukora ariko nanone abantu bo muri mainstream media barimo nibo batatwemerera kugira ngo we work hand in hand urumva kandi tuba dukeneye mainstream media kubera niyifite abantu benshi ura mainstream media niyo ishobora gukavaringa abantu bagera inyagatare ibyumba za hehe kubera bo bareba televiziyo bafite iminara twebwe tureba n'abafollowers ufite tu ariko sofa ndavuga ati nkanje mbamagaze neza ndabona nkora ibintu bikagira ku bantu ariko tukagira n'ikibazo noneho cy'abantu nkatwe urumva nyine niyo mpamvu ngubwiye ati mainstream media irakenewe kubera umuntu nkanje iyo nsikwanye n'umuntu si ibintu bye simbishyira hanze urumva kandi mainstream media you don't work like that ikintu iyo gikenewe kiba kigomba kujya hariya kiba kigomba kujya hanze abantu bagikore so wabagutse ibisobanuro cy'ijambo mainstream media mu kinyarwanda kuryo umuntu ubyumvise bwa mbere yumva icyo bivuga so mainstream media iyo icyo nshaka kumenyesha ni media nyazo zitari izintu ibintu by'inkoranyambaga bya social media imbuga nkoranyambaga bimenyesha nka Lucky ukora kuri RBA abari muri mainstream media nga abo ku radio nabo muri mainstream media abantu bose bari ku radio na televiziyo nicyo bita mainstream media yo ihoraho nk'ubu dushobora kuzinduka mu gitondo bakadukata kuri internet mainstream media ihoraho ama radio ahoraho na televiziyo urumva urabona abantu benshi nko muri Uganda amatora yarageze bahita bongeza amadata abantu bareka kuzajya bajya kuri internet ukuntu byari bimeze so which means abantu bose bari barakurikira za Facebook niki bahise babura ukuntu
bakurikirana ibintu bagombaga gukurikira. So nicyo kibazo dufite mu Rwanda ko aba influencer bashobora gukorana n'aba mainstream n'abantu bari muri media nyine yo hagati iyo iri main kugira ngo ibintu byose biri muri synchronize when it's synchronizing ikintu kirimo kiravugwa ku radio kibe kirimo kirasaturatinga no kumbuga dufite ibintu bimwe byose birimo biragenda so nuko we push one thing at the same time. Bakomeye kuri social media ntago bakomeye kuri main. Abakomeye kuri main nabona kuri social media ugasanga access zabo ntago zikomeye. Iyo ni challenge ubona muri showbiz y'uyu munsi. Yes, Lucky, urumwe nawe mu bantu bakoresha cyane izo social media urimo n'ukanakoresha ukabona abanyamakuru bakomeye dufite mu Rwanda mu myidagaduro n'ubwo wanavuga itangazamakuru muri rusange umwe mu banyamakuru bakomeye. Urayibona ute showbiz y'uyu munsi urabona bihagaze gute? Njyewe ikintu ndi kubona ni uko nyine navuga ngo social media yaravuze dumba nyine uyu munsi iri kugenda ifata indi ntera iri kugenda izamuka iri kugenda nyine ifata urundi rwego ariko nanone ugasanga nyine uyu munsi abantu nk'uko yabivuze nshobora no kugirana ikibazo na dumba narangiza bya bintu bye simbitangaze kandi njyewe ndi hano kugira ngo mbitangaze uyu munsi uraza gusanga ibintu rimwe na rimwe turabifata tukabigira personal kurusha uko twabigira nk'akazi nyine bisanzwe tuye niyo naba mfite icyo mpfa wenda na Alex ariko nkavuga ngo duhuriye muri industry reka tubanze dukore ibya industry birangire ikindi uyu munsi abantu bari kwibagirwa ama brand yabo bakibagirwa amazina bafite bakibagirwa amazina bamaze gukora naho bamaze kugera ugasanga nyine we abifata nk'ibintu bisanzwe tu kandi uko agenda yica brand ye uko abantu bagenda bamufatira mu bintu runaka bitari byiza uyu munsi uko bamuvuga izina rye rikavugwa nabi uyu munsi nta muntu n'umwe navuga ngo umwere cyangwa se utagira ikosa ariko uko abantu bagenda bagufatira mu kosa rimwe abiri atatu ane branding yawe irapfa kandi branding turabizi mu Rwanda yimaze gupfa kugira ngo igaruka bari ikibazo twarangiza tukagira na YouTube channels na YouTube channels uyu munsi zaje rimwe na rimwe usanga abantu bari kuvuga ngo YouTube channel it's fine ni sawa kubera ko zipromotinga na abantu badashobora kubona kera waba gufite televiziyo cyangwa radio imwe ariko ugasanga abantu wenda bande nta bushobozi bafite bwo kujya kuri radio bitewe n'ibihari ugasanga wenda ntabwo ashobora kugaragaza impano ye so hari YouTube channels uyu munsi zishobora gufasha umuhanzi abantu bakamumenya akabona iyo promotion ejo n'ejo bundi agatera imbere ariko hari n'izindi YouTube channels zishobora kwica izina ry'umuntu mu gihe ari kuza yarazi ko agiye gukora ibintu byiza kandi koko anafite iyo mpano ugasanga wenda uburyo yinjiye n'ibyo bamuvuze n'uburyo bamugaragaje yise byica nyine izina rye cyangwa se na branding ye. So ntekereza ko aho turi ntabwo ari hano umurongo turimo nyine ni showbiz kandi twibuke 2024 dumba yabivuze uyu munsi dufite social media dufite imbuga nkoranyambaga ariko nanone twibuke nyine n'iki dushyira ku mbuga nkoranyambaga zacu ni gute turema cyangwa se turinda branding zacu ya kugira ngo turebe showbiz y'uyu munsi ikibazo nshaka kubaza Alex Muyoboke ndagira ngo tugende kuri study case kuri case tuyigireho turebe kuko ndimo ndumva ibyo kwemvovinga ibyo ngibyo muvuzeho ejo bundi Alex niwe uza kumbwira icyo abitekerezaho mbere kugira ngo tubihuze na showbiz y'uyu munsi uko ikora kuko byanyeretse uko ikoramo n'uko itekereza ejo bundi his excellence muribuka mu matora mwese mwarabikurikiranye Knowless asaba his excellence ko yazamusura nyuma His Excellency ati numubona akanya mwazadutumira nk'abaturanyi tukaza tukaganira His Excellency abonye akanya ubwo ndavuga His Excellency President Paul Kagame arabatumira bajyayo nyuma bavuyeyo tubonye amafoto n'ibiki bamwe babyakire gutya abandi babyakira gute nta bigihinduka ikibazo ubwiza abayinjiyemo stories zagenda ziba story Alex iriya case wayibonye ute kuko ndagira ngo tugire nka case of study yo ku understandinga showbiz imitekerereze y'aba showbiz bacu imitekerereze y'itangazamakuru ryacu imitekerereze y'ubuhanzi imitekerereze kuko biri mu bintu turimo kugenda tugana uko showbiz uyu munsi imirafatwa nuko twifuza uko twayibona mu myaka itanu imbere bishingiye kuri His Excellency Paul Kagame ni kimwe mu bikorwa nibaza bigaragaza uko showbiz uyu munsi ihagaze Alex tugendere kuri iyo study tuyigireho bon thank you ngira ngo mbere y'uko mvuga kuri iyo
case cyangwa kuri yo case tudashanga tugendereho reka banose ni magato ya kugira ngo mvuge kuri showbiz none ahangaha iyo dufite ureba yabaye best cyane kuri social media ariho hasigaye hari ibintu byinshi kuruta kwa kundi twabibonaga mbere mu myaka yashize Lucky yarabivuze ati hari YouTube zirimo zipromoting abahanzi ariko hari n'izindi Lucky aho ndaza gutandukana nawe gatoya kubera yuko nujya kureba YouTube ziriho none nanga muri iki gihugu kuko nazikurikira munsi ku munsi the way nibyo ejo yasatwe za kuri iza kuri saha indirimbo irasohokana urugero niba ndarudasohoye indirimbo ihenze kuri amenye zabyuze ziboneke ibintu bibiravuga cyane kurusha bya byiza twakabaye tureba tugenda tukavuga ati ariko ya support hari n'imbivuga njya mbivuga nkumva baravuze ngo yewe muyo kurashaje ntacyo kibasha kuvuga nta generation imwe yaje ngo isige none abivuga ani ubushaje mu mutwe kubera yuko iyo utaza kuva n'umenya n'abahugira iyo cyangwa amazi mbwira abantu kugeza bwa bumwe bwabaga buhari indi mashoka tukayisharinga uko tumwana twese bigatuma n'abamuhanzi agira ingufu nk'ibyo nkuko ntizo yashyizemo nawe rwari rwa rukundo ruri mu rugendo rusa nk'aho rucika kandi byakabaye icyo gihe cyo kugira ngo tubifate ngere kuri kesi rero waruvuze iriya kesi yabayeho ya narize kugira icyo nyivuga ariko today ngiye kwivuga nk'umuyoboka Alex uko mbyumva n'uko mbibona aribyo bigenda rimwe rero mwabonaga bya showbiz nyakuba president wa republika uburyo yaba yaratumiye famille ya Knowless ntabwo mu bantu bose babi nabonye bavuze ahangaha nashatse kugira ngo hagire umubwira uburyo babatumiyemo nta muntu n'umwe wigeze ubingaragariza bavuga ngo Knowless yatumiye bose bavuga Knowless yatumiye ndagira ngo mbabwire ikintu kimwe kugeza kuri iyi saha Knowless nagize amahirwe campaigns zose nyakubaha president wa republika agiye nari impari kandi aba muri position yo kumva buri kintu cyose kirimo kuvugwa ni iki Knowless twari twicaranye ajya kuba nk'umuntu utuye mu karere ka Bugesera ndagira ngo wibutse ikintu kimwe Knowless bamuhagurukije nk'umustar uhatuye nk'umuturage first of all kuba umustar mukuru kuba umuturage w'umunyarwanda aragenda ibyo yavuze nyamwe se mwarabikurikiye yavugaga nka Knowless avuga ubuzima bw'ukuntu yatangiye ubuzima bwari bumugoye kuri ndageza none aha ngaha bo yubatse mu karumuna ariho haje kuzamanamo na batumu bahatuye na ba platine arabuvuga ko baje bahamusanga ibi byose ni ibintu Knowless yavugaga we aho yavuye naho ageze none aha ngaha muri manda y'ubushize muri manda zabajirije nyakuba president wa republika amaze kuyobora kino gihugu uku Knowless yaje kwisanga ari nk'agapfubyi kari konyine nt'abantu bose muri jenoside bashize agasanga noneho abonye icyerekezo cy'ubuzima arize arangije kwiga kandi arimo arigishwa n'umuziki so Knowless yavugaga nkawe so n'abandi yavuze ati n'abandi bahaje yavugaga nkabo ariko ntabwo yavugaga avugira muri rusange abantu baje hariya ariko kuza no kubwira nyakubahwa president wa republika ko yagize ati nawe yaje kuhatura bikaba byaramushimishije mu gihe we rero haje wenyine abandi bose batari bahaza aramusaba ati umuturanyi twazagira gutya akantu karabonetse tugahura nabibonye nk'uko yari yavuze we nka Knowless nk'uko wamusangiza amagambo wa Yodive yari yamuhamagaye nk'umuntu utuye mu karumuna ndetse w'umustari we wavuyira yose akaza gutura mu kandi karere akahubaka byose ntibyagaragazaga rwa rugendo kwa nyakubahwa president wa republika za ngufu yaduhaye bya bitekerezo yaduhaye yagendeyeho akoresheje ubuhanzi bwe akiga akarangiza lisansi ya mbere akabona masters akiga masters byose abikuramo ibyo se kubivuga ntabwo yavuga ngo twarize avuga muri rusange abantu batuye mu Bugesera so kumutumira rero akajyana famiye mbibona gute uko Knowless kumutumira
mbona baramutumiye nka famiye ye famiye Knowless first of all ni Clement n'abana be n'abaramube na Kina Music family kuba ari nyuma ntabwo mbiye nari kibazo ntibwiye no kuba ni kibazo ko atajyanye na Bwiza kuko Bwiza ntagare wenyine utuye mu Bugesera murabaza abantu batuye mu Bugesera abahanzi batuye mu Bugesera murabaza ukuntu bangana izi ndi mubona za twakoresha mu matora inde aho yari wasinigeze kuririmba kera twari hamwe so kandi abantu bagiye ntabwo bari abahanzi gusa ntabwo bari abahanzi so rero abantu bariyo ntabwo byari bikwiye kuvuga ngo kuki Bwiza atagiye kandi bitashobora batumiye yagaragaye ariko ni famiye ya Knowless Bwiza mufata nk'umuhanzi ndetse nanamushimire cyane ni umwe mu bantu ahantu hose His Excellency yagiye nigeze kuvuga nagiyeyo nsanga Bwiza abantu hose yarahariririmbye hose ntataririmbye bivuze yuko n'abandi bahanzi batandukanye bose n'abagiye mu badepite n'abandi Bwiza ari muri abo bantu igihe nikigera nk'uko amatora yarangiraga tugahubwa tugahura nawe nk'uko uyu munsi banagiyeyo ndumva batumiwe nabo ni ibisanzwe ariko ntibigaragara kuvuga ngo Knowless ngo kuki atajyanye Bwiza aho nagize ikibazo ndavuga nti Bwiza umunsi ajya guhura na His Excellency bari muri Tresa Ward ntabwo ko atajyanye Knowless n'abandi urumva hari ubutumire babaguhaye ntituzi uko babuvuga keretse wowe babuhaye Knowless avuga akabitubwira ariko simbibona mu kibazo ahubwo ikibazo njyewe naje kugira kuri jyewe kuki tutadisipekitinga bano bakuru bano bahanzi bakuru Knowless arwanya intambara ku byo twe kumuha disipekiti ishobize ntitugire nkaho ariyo guteranya duteranye Bwiza duteranye na Knowless numvaga nifuza yuko na Bwiza na management yava ikavuga ati nta kibazo dufitanye na Knowless wayi kubera yuko twari dukwiye gutanga ya respect kuri Knowless niba mwibuka igihe cyarageze Knowless amara imyaka itanu ari mu kibuga wenyine Knowless niwe muhanzi batanze contribution ku bana b'abakobwa inspiration na Bwiza w'ubwe nibaza neza yuko inspiration ayikuye kuri Knowless ariko tutangiye kuvuga narabibonye nawe Ndumva arabona kubyandika ariko nkibaza why don't you duhamagare aba ngaba twumve ibyo batekereza ariko nanone iyi social media nireke kutujyana mu nzira zo gushaka views no gushaka kumenyekana no kuvuga ibindi bintu twirengagize yuko ese nkuriya wadutumiye kanyakwa abajye bakurikira uko leta zagiye zisimburanwa ntabwo twayigiraga ashyizeho minisitiri utuba hafi tuba turi hamwe nawe mbona muri za gereza covid n'ahandi abahari none se nibumva no kuvuga ngo tugatumiye ntibatumiye bizasa gute ibyo rero kuri jyewe ku giti cyanjye numvaga ko tutari twari gukritika ubutumire bahaye Knowless Knowless kugenda mbona yaragiye nk'umuturage uturanye na n'umukuru w'igihugu ariko umukuru w'igihugu twibuke neza ko nawe ari umwe n'igihugu ari umuturage nawe utuye mu gihugu uhari ufite nabo baturanye rero ntabwo nzaza gusura Ndumva kubera ko duturanye hanyuma mumbwire ngo kuki utagiye ujyanye n'inshuti yawe Bayingana cyangwa undi muhanzi runaka managinga oya ahubwo tubirebe mu buryo bwo showbiz yacu irimo no gukura showbiz yacu kugeza kuri isaha umuhanzi asigaye ajya gusura nyakubahwa perezida wa repubulika nyakubahwa perezida arafata mikoro akavuga ati nk'uko umuhanzi Knowless yabivuze ibyo ni ibintu twagukwiye kure tukavuga tuti wawe none ya showbiz yacu igihe kirageze kugira ngo tunamenye yuko n'umukuru w'igihugu adutekerezaho ahari atwumva nibyo dukora abizi ya numva aricyo navuga Lucky yewe aricyo nakongeraho nje ntabwo mbifata nka Bwiza kubera ko njyewe nagize amahirwe wenda yo gukora muri event za government sibyo nta munsi n'umwe tuvuge ngo perezida yatumiye njyewe cyangwa yatumiye Ndumva cyangwa yatumiye Lisidi cyangwa Alex niba yagutumiye nta muntu n'umwe ushobora kugukora kuri Lisidi kubera ko haba hari impamvu bagutumiye so icyo kintu abantu bagomba gutekereza ntago His Excellency agutumiye ngo muhure mutarama bitandukanye n'uko njye nagutumira n'uko we watumira umuntu cyangwa n'uko gitwite cyangwa meya wawe yagutumira kuvuga ngo hari abahanzi icumi ngo batumiwe ibyo bintu
iyo liste ninde wayikoze, iyo liste yatanzwe nande, iyo liste yageze hanze hehe, ninde muntu yifite. Kuko ibyabaye byari umunsi knowledge yasabaga, ahubwo twebwe ntabwo twari tuzi ko bizagenda kuri iyo mu mitwe yacu, kubera ko twe turi muri campaign twumvaga ko hari ubundi buryo bazabavuga. Ku cyumweru mbere ko tujya mu matora, abantu tubona batumiwe bagabiwe, sibyo? Uko Alex yaramaze kubivuga, niba Knowless baramutumiye, bamutumiye nk'uwabisabye, aragenda ataramana n'umukuru w'igihugu aranamugabira nk'uko yavuze ko azamugabira, kuko wakantu kaje mbere yuko Knowless akabona kuko bo barakuze. That's true. Ikintu cyabaye ni kimwe. Ndumva yigeze kuvuga ngo uyu munsi social media zishobora kudukontrola, zishobora kuturenza imbaraga, ugasanga habayeho uko twese dukurikira umurongo. Turi abantu. Niba mvuze ngo Arisubi yantumiye ndangije abo nagombaga kujyana, nkuramo Dumba, nkuramo na Alex. Mana biraza kutubabaza kumva ko hari umuntu wavuyemo kujya kwa Muzehe kandi abona abandi bagiye kwa Muzehe. Aho rero niho sentiment zizira, ugasanga n'umuntu ahitari yatsinga atabanje gutekereza iki. Kubera ko niba batumiye abahanzi 10 ntabwo bashobora kubatumira Knowless, ntabwo babatuma Knowless. Hari team ishinzwe ibyo bintu. Rega kwa perezida ntitwafate nko kwa igiti cyangwa mu kagara ahantu bashobora kugutuma umushe hari abantu bagomba kukurya bakakubwira na amasaha ya tuzawurira ha tuzajya ngaha arabashaka. Niba rero yaratumiye kuvuge ko batumiye abahanzi, ntabwo bakabatumye none bakabatumye meya ushinzwe aho hantu, niwe wakabajyana akabageza ibukuru. Ahubwo ikibazo cyavuye he rero? Ikibazo cyavuye ku wanditse inkuru, yanditse ko perezida yahuye n'abahanzi batuye mu Karumuna. Niba avuze ngo n'abahanzi batuye Bugesera, ukaburamo umuhanzi bwiza abandi bavuga Kina Music. Nawe bwawe rega nawe uri umuntu uvuga ati kubera icyo aribo batumiye, twibagirwa ko tutazi uburyo Knowless bamutumiye. Wenda bamutumiye nka famiye Knowless arangije ajyana na Tricia na Tom Close, kubera ko niba uzi Clema ntabwo ushobora kujya mu cyane n'undi. Ndee harimo ni pare undi yafashe pare we farazana na n'umuryango we barajyana, kandi Clema ntabwo yajya ahantu cyangwa nawe tajya ahantu hatari Nelly Ngabo, hatari Platinum. Ibyo ni ibintu byumva. Ninde ukora video za Kina Music ni Medisari yarabatwaye. Ahubwo ikintu cyabayeho ni kimwe, fake account yaraje irema inkuru, imaze kurema inkuru abantu bagira ngo ni Bwiza wabishyize hanze. Iyo fake account ni iyihe? Ya Bwiza kuri Twitter. Oh, imwe ngo ya Bwiza kuri Twitter ivuga ngo ntabwo nababaye ngo sinatumiwe. Urumva? Noneho kubera n'ayo mafoto turi kureba, rega turi abantu bahita bariyakinga vuba, bagahita bibaza impamvu atagiye, kandi wa mugani tubona abahanzi batuye inyuma y'ikiraro kubera icyo umwana we atagiye. Urumva? Ya fake account itangiye kuturusha imbaraga social media, murabizi uko Alex yabivuze. Uburyo fake account irusha ubwenge abantu bazima batekereza, abanyamakuru bazima bacye. Reka na ba Dumba niho baziye. Uze no kureba kuri post ya Dumba, ntabwo avuga ngo ibyo mwavuze nibyo, aravuga ngo niba koko byarabaye byaba ari ikintu kibi gikomeye gukura umuntu muri bisi yamaga kujya kwa Muzehe. Ariko icyo kintu mwana sha biragoye, reka nkubwire, nagize amahirwe Imana ikomeze inayame wenda yo gukora kuri izi event. Ariko izi event zirimo umukuru w'igihugu bro sha, reka nkubwire z'ukuri, ntabwo ari ibintu uhukira, ntabwo ari ibintu bihukira. Ntaguciye muryo uvuga mbere yuko tujya Nyarugenge Rugarama ujya ku MC nawe na Sandrine, ntitwari hamwe ijoro ryose. Njyewe ibintu biba biteguye ari Sudi, ngira ngo nakarabizi ko twari turi hamwe abayobozi baza, nari mpariko nari nshinzwe, ngira ngo nari ibyo nshinzwe Lucky. Ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo ni ibintu bakubukira, ni ibintu biba byateguwe bakavuga okay. Niba ari umukuru w'ibihugu abisabye ntabwo tuba tubizi, ariko tureke noneho kwinjira mu yindishije, kubera ko wakuriye tinze fake account abantu mukayiha nk'aho muyihaye ingufu, ntabwo yavuga ibintu nk'abiriya. Ahubwo ikintu nakunze nunganiye Alex ni ukuntu management ya Bwiza yahise kibitangaza hanze, irababwira ati ibyo mwabonye ntabwo ari kuri ni fake account, naho ihuriye na Bwiza.
reka twumve na tumba kugira ngo turebe icyo ibindi byinshi biri twigisha kuri showbiz ubu ngubu tugira ibyo dusaba mu myaka 5 iri imbere dumba ikese nabonye poste yawe ubivugaho nkuko Alex yavuze ati nimba ariko iyo umuntu ashyizemo nimba attention nuko abatari abafite 50 yes na 50 no ngewe ibintu byanjye byose iyo ngiye kubikora nshaka ukuntu mbyikuramo ukuntu nabiri ariko ndibirimo ari ubwo nshobora kuza kuvuga ibintu numvise ariko nkavuga ati ni igihuha kandi nzi ko ari ukuri tuvuga ngo ni igihuha ndumburamuze kandi ndizi ko ari ukuri ariko nkavuga ati ni igihuha aha ngaha rero mbwira 100% nta nimba uko sore se rero jya ukuntu mbyumva nagerageje kumva amajwi ya Knowless arimo aravuga gusa nahise numva ko arimo aravuga abahanzi bibugesera ntabwo nigeze numva Knowless arimo aravuga ngo njyewe Knowless n'umuryango wanjye urumva ntabwo nigeze numva Knowless avuga ashyiramo Kina Music nkawe kandi ikindi kintu njyewe mfata njyewe I always tell people when I mean the promotion when I mean the love for my country ibi iyo ndimo ndabikora mbikora mbikuye ku mutima kandi n'icyo bivuze njyewe urwo rukundo ndarufite niyo mpamvu nziruka nk'ubu ngubu ndimo ndapromoting indirimbo ya Bruce Melody ntabwo tucyumvikana njye na Bruce Melody twarashwanye Bruce Melody yashwanye na Decati Bruce Melody natumba bapfuye iki byangije ni ndashakaga kugira ngo simbivuge cyane simvugire hejuru tanga makuru showbiz bro ni showbiz uyu munsi byo turimo aya ni ama case study mbambone komereza wa mugane wa Alex komereza urumva njye na Bruce Melody twarashwanye ariko kubera mba nzi ko igikorwa arimo arakura ni igikorwa cyiza gufasha igihugu cyacyo so I'm supposed to be spearheading icyo gikorwa however much ntumvikana nawe urumva the beni nawe ndabizi sometimes mba namurakaje ariko indirimbo yisohotse mba mari and then nkamwa you know nkabona ko I'm confusing his feelings hana meze nka washimira hano yarandakariye the beni doesn't follow me the beni yajyaga mfollowing ari umufana wanje and then of course bimwe njya mvuga kugira ngo abantu you know dushake clout when we have to look for clout nje wifa inguma mbisubiramo ari studio mbishobeye kuza nkarata abantu nkavuga ati uno muntu yakoze ikintu cyiza nabikora abantu bakaza ariko kugira ngo dushake clout kugira ngo ikintu cyiza nikigeraho tukibahe tugomba kuba twakoze ibyo bintu abanyarwanda bakunda kumva anyway kandi bitari byiza urumva bakunda kumva ibintu bibi umunyarwanda wa kumubwira ngo nguno mukobwa araririmba cyane yabashaka kuvuga ati ewan iyimbwira aririmba kweli urumva wowe Alex mwiboke ntigishobora kugucya mu kanwa kubera brand wubatse ariko njyewe nahisemo kugira ngo nishyireyo tumba ikigoryi cause wowe Alex ntabwo uzabikora risudi ntabwo azabikora lakini ntabwo azabikora ariko umunyarwanda niko abishaka urumva kandi njyewe nkuko ndimo ndakubwira ati njyewe ndaza kubishyira y'abantu babirebe ndaza kumenya ko mfite ikibazo n'umuntu ariko nkomeze nyikore kuzi turabizi ko Decati atwanye na Bruce Melody yatangiye kumusenya nta kindi yatangiye kumusenya njyewe ntabwo nza gukora uko ngubu njyewe I don't care niba tutumvikana I will still promote your stuff because that's what I do ubu ndimo nicaye hano ndimo ndumva indirimbo ya Bruce Melody jonze kuyikora challenge kandi wallahi Bruce Melody ntabwo twumvikana ni posting igende ibe viral ni murangiza mubone ngo nararize ndaza ndabandizwa ukuri urumva so rero icyo mba ndimo icyo nabonye ntabwo nabonye Knowless arimo aravuga ngo urumva arimo aravuga ngo nabahanzi ngo nabahanzi bakina music numvise arimo aravuga abantu bibugesera kandi naho nuza tuye so inkuru kuri njyewe nubwo kuba gatoya nkumvishe mu kinyarwanda uburyo umuntu avuga mu buryo bwo kuba atari uko hari irangaje ukoresha kugira ngo usabe wubashye ubwira atari ukuvuga ngo ntabwo ari kunyavuga ati njye Knowless ndashaka kuza mu rugo iwawe hari uburyo ushakamo irangaje ururimi uburyo uvugamo
kugira ngo nyine ibintu ubwira yumve kwa mwubashye ibyo ndabyumva ibyo ndabyumva ariko rero still gumba reka gukosora kano gato ikibazo rero muza ingewe nkuko nakijete mukavuga mwe ngiye muraza kunkiramo kugira ngo mundebize kuvuga oya bakure kuvuge bakure kuvuga kwa bro n'ukinde kujyana n'ufata muyoboke naza shaka ko njye hadashaka oya vuga vuga duruko nafashe dorome yo kunafashe mu ruhara taragiye uramya mu gero turere uramya mu gero turere utaje n'atradini mara se cyo mufana nazo ngakomeza komeza ibintu tita iyi mira dutwara urumva hari ukuntu umunyaboke wakomeje kuvuga ngo abantu nago bubaha aba legend bo mu Rwanda ngo nago dufite ukuntu tujya twa mu ba legend ego aba legend bacu nago tujya tububaha ari Sudi ndashaka kukubwira ari Sudi wowe ndabizi neza biragaragara cyane ko abantu benshi bakubaha biragara cyane mu banyamakuru abantu benshi bakubaha ariko ngiyewe deja maze kubona impamvu bakuba kwera ari Sudi nange kuri branding yanjye ni kangahe kabiri kangahe unsanga muri DM ukambwira ati dumba kuri kungwe ibi bintu bikoruko dumba ibintu bikoruko ngugo dumba nukoruko bigaragaza ko iyo uyo shaping me urimo uranyereka niyo nimo ndakora ibintu mba ninya kugira ngo ngutenguhe which means mu banyamakuru cyangwa mu bantu barimo barakora ibintu biri mitangaza makuru naba ngaba batoye kandi ndabizi kangabo bikorera njye wengenye hari nabantu bikorera ariko ari Sudi are you sure ko hari umuhanzi akorera abahanzi bagenzi ibyo bintu ukorera nk'ibyo shobora kukuvuga wowe nubwo ko what you reap is nzibe ha icyo cyubahira zakibona gute icyo cyubahira zakibona gute kugira ngo twebwe tuze tuvuge ngwego noresi nimumuvugeho noresi koza abantu baba kubona bakavuga ati medi n'umuziki arinza wuvamo adafite kurabo ishobora kugenda kiduma rubashwe urabizi Alex muyoboke kiduma rubashwe cyane Burundi kubera ibintu yakoze yakoze chain iva kuri kidumu kuri Farias kuri Bantu Boy da Boje bande barimo baratwika ba dramati bose bava kuri Bantu Boy kubera kidumu Chameleon Radio and Weasel wait nimo nakubwira ibi bintu nyine murashaka twego tububahe ariko nta we don't ibindi bintu abandi bantu barimo barakora mu bindi bihugu twebwe wacu ntago barimo barabikora niyo mpamvu umuntu ashobora gutinyuka mu gitondo ukabona Bruce Melody aguma tinyuka The Ben mutinyuka because The Ben ntabwo yashyizeho icyo gikorwa cyo kuba abantu bashobora ashobora gutinywa umuntu nta portfolio yaramufata urumva n'ibi bintu byose kugira ngo njyewe mbyemere ngende no kubikurikira ngende no kugenda nanjye kubiblogingaho mba mbona anyway what am I araruzing iki urumva ariko Alex muyoboke nari nagutinyuka Alex niyo abantu bakuvuze ndaza nkasanga DM ngakubwira Alex dore abantu byo barimo barakuvuga because of the work you have done everything you have touched buri kintu cyose kiragaragara so hari abahanzi bacu babuze ibyo bikorwa bashobora kubahwamo babuze ibyo bikorwa bashobora kuba kandi if they don't do it and they are teaching it to the new generation kugira ngo umwana azabone kurabo ku muntu musha just kenisoro kugira ngo azatange kurabo azatange ntuzi azatange kurabo biragoye cyane kubera by assimilation bamwigishije ko kurabo atagomba kuyitanga bakuru by assimilation nibyo yabonye ko nawe barayimwiye arayitanga gute barayimwiye so rero naho ngaho twebwe tubona ugashya kubona abantu barabatinyutse abantu bakoze they are not adding anything nibaza ko ashyizeho ibitekerezo bitandukanye n'ibyo mwari mwatanze nimba hari amasegonda atatu reaction ngira icyo mvuga kuri bya ravuze ku bijyanye n'amakorabo my brother Dumba Semitego ntabwo nibaza yuko umuhanzi muto ushaka korabo iyo yakwegereye yagereye umuhanzi ntabwo yimwima ahubwo kondisiyo bakoreramo nizoze neza wawundi ndaguha urugero uravuze ngo uwe mukobwa niba nta mukobwa ari wamwegera kuki tumuburaminga kandi tuzi ko afitanye amakorabo n'abasore ndetse batanakuze
ni benshi bagera nkwingero bayivuri nabandi bose afite amakuru bemeshe n'ose ajya akora nabahanzi batari nabunkira music niba none ahangaha bwiza ashaka korabo cyangwa ariyerwezi cyangwa ande akamwegera kandi ati tuyikore akanga aho niho haba ikibazo ariko utamwegereye ntitubitari kwari ikibazo kandi ndose numva ko nawe arimo ari kuri struggle umugana w'abagabo b'abaturanye arimo ashaka kugira ngo ate akomeze atere imbere mu bikorwa bye bajye kumushaka reka mbivuge nk'umuntu wabaye manager w'abartist nta muntu n'umwe washobora kuza akasaba korabo ngo ngire icyo musaba ariko hari kondisiyo turajya gukorera kwa pastor Pino Rugero niba hari hanyuma video iraza gukorwa na Medisare Rugero kubera iki kubera yuko ntabwo uri bunjyane muri ya standard yo hasi kandi ushaka kuzama kugera wongera ngo ino tubikore muri ubwo buryo nta kwishyura n'igiceri na kimwe ibyo nabyo tujye tubitekerezaho aho wenda wundi bemeranya nawe hari abazimana bakanishyuza n'amafaranga wenda n'abagaya akimana akora agaca amafaranga wa muntu ukira umugura muca amafaranga ngo yakure hehe harabakora muri mugaya kuko tubyumvikanye buri wese agira uko akora ibintu bye nawe ntago namugaya kuko buri wese nkuko avuze aba conditions mujye mwibuka ko ni business twibuka ko iyi ni ijambo show business ni ijambo ri business ari nacyo kintu ndi usa nkaho ngayaho nyine show business muri rusange hari ukuntu tugera tukumva ko ibi bintu nimba dumba bikunda byitangira nkuko yabivuze agera akumva ko abantu bose ariko bagomba kumera nka dumba noneho bikagera tukumva ko abantu bose bagomba kugira impuhwe muri showbiz ntabwo ariko bimeze iyi ni business nk'uko urese aracuruza akunguka agahomba urese aracuruza akunguka agahomba nitugiramo abantu bitanga nyine bafite urwo rukundo rwo kubyitangira ayo ni amahirwe ni n'ibintu byiza abo bantu bakwiye gushima ariko utabikora ntimukamugaye niko we akora ibintu bye niko byagakwiye kandi no kuba uwo muntu ntabwo bisaba abagomba kuba akorana n'abantu kuba umuntu muri showbiz bishingira ku bikorwa bye bishingira kuri dushaka ibi bintu twagiye tuganiraho ibi makesi twagiye tuganiraho dusigaje iminota icumi turebe ni iki noneho dusaba his excellence ati wenda nje kolabo itonde gatoya wenda manze ndangize gahunda ndimo wenda tuzayikora none se Diamond uyu munsi ko navuga ngo East Africa wenda dushobora kurivuga iryo zina kahita ribona ni uwuhe muhanzi aha kolabo y'ubuntu kandi ashobora gufata wabobona akabajyana hanze akanabasohora bivuze iki rero bivuze ngo uyu munsi tugomba kubaha brand y'umuntu twarangiza tukanamenya n'uburyo tugomba kumwapproachinga ariko nanone babandi dumba yavuze bakuru nabo nibumve ko bagomba kunaniza niba ubona umwana afite talent afite potential afite capacity y'uko mushobora gukorana ikintu kikagera kure mu gikorane kandi ejo n'ejo bundi tuzagenda neza ngarutse ku byavuzwe kuri iriya saga ya none tunabwiye nicyo kintu njyewe cyambabaje aho kugira ngo entertainment yacu cyangwa se media yacu ishimishwe no kubona umuhanzi yakandagiye mu rugo ibukuru bw'umukuru w'igihugu ahubwo biba ikibazo cy'uko abahanzi bamwe batagiyeyo ejo n'ejo bundi ntawe uzi ikizakurikiraho mu kwishimira intsinzi nta muntu uzi ikizakurikiraho niba yaragiye hariya Knowless abizi neza ko kuri list hariho bwiza akavaho niba abizi neza n'umutima we bihabana n'ibyo bintu mvuze akamukuraho cyangwa hari abandi bahanzi bakuyeho byaba ari ikibazo ariko nta nubwo byaba ari ikibazo kuri none byaba ari n'ikibazo kuri izi restaurant kubera ko akurikira social media na team ikurikira social media nabo babibona ko bahemutse ariko njyewe sinekereza ko umuntu ashobora kuvuga ngo bari abahanzi uyu n'uyu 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 ubazane warangiza ukabakuramo wenda ukaza kuvuga ngo ntibabonetse cyangwa ntabwo babavugishije biragoye ikintu njye cyambabaje wenda nsoza bahaye agaciro n'imbaraga zo kubona abahanzi umwe babiri batatu bari mu rugo rw'umukuru w'igihugu bagabiwe kubera ko ejo n'ejo bundi mpawe uzi ikizakurikira wenda ashobora no gukorana cyangwa se no gutangira cyangwa no kwicarana mu rugo n'abahanzi bose bakoze muri kampeni bamushyigikiye yanashimiye ku mugoroba w'intsinzi ubwo batangazaga amajwi nyine abantu yarabashimira avuga ati byaranshimishije kujyana n'abahanzi banjye byaranshimishije kujyana n'abahanzi bakiri bato byaranshimishije kujyana n'abantu bose mugana barimo barabashimira nibaza ko bagiye guhura na his excellence abahanzi benshi n'abantu bo muri showbiz icyo kintu rero nicyo kintu tutahaye agaciro ngo tuvuge ngo his excellence thank you kuba wahaye agaciro rega ntabwo yahaye agaciro Knowless yahaye agaciro umuziki nyarwanda kuko Knowless ntabwo ari umwarimu ntabwo ari umuganga ni umuhanga niba tutaravuga ngo uyu Dumba Alex Alicide ashobora kwicara twari dukwiye kwicara tukavuga ngo thank you sir warakoze uyu muhanzi wamwemereye kuza ukanamugabira wabishyize mu bikorwa ejo n'ejo bundi turifuza no kubona abandi bahanzi gusura bakagera why not ko batagira na science kwa muzika
nibaza ko twabyumvishe kandi ntago nanjye ndi kure yanyu kuko nanjye mu bintu byambabaje nuko aba especially abantu kuri za social media nibo nibaza babyakiriye mu buryo ntakekaga nibazaga ko kirya ku bantu twabaye muri showbiz igihe kirekire tuzi uburyo kirakina ari ikintu gitangaje ari cyo kidasanzwe muri showbiz kuba umurya ibi ni ibintu twajya tubona muri no ba president abantu muri za Leta Zunze za Amerika Alexi aha ngandi ushobora kuza gukwimijambo ku minota yagiye kuri niba ushaka gukurikira birashaka nanjye nkiroke reaction nsoza kubera yuko ni ikintu twagakwiye kwakira mu buryo buri positive kuko ni ibintu bidasanzwe ni twabonaga ba president muri za Kenya za Uganda muri Amerika bakira imiryango y'abahanzi bakaza kubasura areka tujyane ku musozo w'ikiganiro rero tujye mu myaka itanu iri imbere kugira ngo iminota itadufata iyo urebye muri manifest y'umuryango wa RPF nibaza ko ari manifest na His Excellency Paul Kagame azagendera mu myaka itanu iri imbere n'ubwa mbere nabwo mu mateka twabonyemo harimo n'ibyo bateganyiriza imyidagaduro showbiz ntabwo ibintu se ndimo mwaragize amahirwe yo gusoma manifest ya RPF harimo nkaho bavuga ku iterambere ry'itangazamakuru sinzi niba mu zindi ryarabagamo muri iyo manifest bavuga ko hazakomeza gushyigikira itangazamakuru ry'umwuga ryubaka rifite ibikorwa remezo bihagije ridaheza ryigenga riteza imbere abarikora kandi rigire uruhare mu iterambere ry'umuturage n'u Rwanda muri rusange aho uri muri manifeste ya RPF mu myaka itanu iri imbere ibintu ntari nzi ko bibaho hanyuma muri iyo manifeste kandi gusubiramo yes bavuga kuri page ya 34 bavuga mu byo bateganya His Excellency cyase na RPF izakora mu myaka itanu imbere mu bijyanye n'itangazamakuru bavuga ko hazakomeza gushyigikira itangazamakuru ry'umwuga ryubaka rifite ibikorwa remezo bihagije ridaheza ryigenga riteza imbere abarikora kandi rigira uruhare mu iterambere ry'umuturage n'u Rwanda muri rusange iyo ni itangazamakuru iyo ni party ya showbiz hanyuma bakanavuga no kuri showbiz nka entertainment cyase nk'imyidagaduro babyise iterambere rya siporo n'umuco umuco byumvikane neza mu gifaransa niho bivugika culture baba bavuze entertainment muri France ariko mu cyongereza sinzi niba culture aricyo bivuga neza mu kinyarwanda umuco ni entertainment imyidagaduro muri rusange bavuga ko muri